ariko ni gute umwicanye abwira uwiciwe ngo niwe ufite amaraso mu ntoki keka ni ibintu byaracuranye ntitubimenye niba umuntu ashigaye hariya ku karubanda akavuga ngo RPF yahagaritse jenoside niyo ifite amaraso mu biganza iki gihugu ibintu byose byari hasi abantu bari barimo kuboroga abandi birukanka imisozi imirambo y'abacu yuzuye agasozi igihugu cyose bagisaburiye mu mahanga uretse ubutaka bw'igihugu n'abari bari mu kaga nta kindi RPF yaherewe ariko uwo muntu wakumvise ko yashibukiye ahantu buri wese yakagombye kuba yumva haguye reka nkwibutsa ikintu kimwe ndabantu ntibakibuka nibuka yuko iyi Kigali iyi ngiyi turimo kuvugiramo aka kanya tubona itatse amataje nibuka ko guhuza iki gihugu yari giturage nk'ahandi inzu zirimo guhindurwa umujyi urahindutse abantu bose babibona Kigali bahaye kapitali ya Afurika inganda ziruzuye ijya amasoro ugiye hehe ubu n'inganda ubu ni ubucuruzi bw'u Rwanda abantu baratembera ariko ikintu gikomeye tewe reka nkubwiye yuko ni uko nta macakubiri anabyubakiyeho urabura umututsi n'ubututsi bwawe urabura umuhutu n'ubuhutu bwawe ibyo ni ibikureba n'ibyari mu mutwe wawe ariko nugenda uri mu iterambere urabura umunyarwanda niki twagaye RPF ejo ndatubwira ati niba bavuga ubusa babasha kuvuga twe tuvuga ukuri kuki tugira isoni tugira ikimwaro iyo ni misheni nayo ituma ndaka kandi kuri TV yawe ntabwo ngomba kugira ikimwaro cyo kuvuga urwo ruhererekane iwacu mu mayaguru hari hopitali ya mbere mu majyepfo yubatswe ejo bundi nyireba hari uruganda rw'imyumbati hari amafaranga yajojoba za banki za beka zagezeyo njye nahabaye nyobora banki populaire inasubiyeyo beka zihari banki zihari nuko ntabwo beka ajya gufungura ishami ntabwo izindi banki zajya gufungurayo atari uko hari agafaranga ni ukuvuga ngo abantu barimo kwiteza imbere abandi babwijagura kuri social media babiba urwango babiba amacakubi babiba ikibi it's impossible Rwanda has changed for good and forever tuba konze ba The Future TV munyemerere mbasuze mbifurize kugubwa neza aho muri impande mudukurikiye gendero Jean Marc Ruti nkuko bisanzwe nkabandi kumwe n'umutumirwa ni munyakazi Sadat ni umugabo usanzwe uba ku ruhembe rwo kubaka igihugu mu mishinga ye itandukanye ariko akaba asanzwe azwi cyane nk'umuntu wabaye president wa Rayon Sport ariko akaba anazwi cyane nk'umugabo utsimbarara ku kintu cyitwa ukuri kabone niyo yaba ari we wenyine ku isi ugusigaranye abandi bari mu kinyoma ntago ajya aguca hirya cyangwa ngo aguce hino niyo mpamvu rero twifuje kumwegera ngo tunaganire nk'umuntu wabaye muri iki gihugu nk'umuntu wagikuriyemo nk'umuntu uzi aho cyavuye n'umuntu uzi aho kigeze kugira ngo tuganire cyane cyane ku mateka y'uburyo urwango rwabibwe muri iki gihugu kuva ku ngoma y'abakoloni kugeza n'uyu munsi rukigerageza kubibwa n'ubwo rugenda rutsindwa abakunzi ba The Future TV reka rero mbahe ikaze muri iki kiganiro maze tuganire na Sadate kuri icyo kintu kuko agifite neza kandi arakidusangiza Sadate karibu cyane muri iki kiganiro murakoze cyane kandi nashimye cyane The Future TV njya nyikurikirana ibiganiro byiza bisesengura kandi bigamije kubaka igihugu cyacu burya ntabwo ari kenshi uzabona abantu baharanira inyungu rusange akanya akazi ukora ntabwo gatusha kuri wowe gusa kuri wowe n'umuryango wawe gusa ahubwo ni akazi mukora ni akazi kagira impact kuri sosiyete nyarwanda ku bantu muri rusange ku isi muri rusange biba ari akazi rero njye mvuga yuko kari n'umugisha kuko ni ikintu kiba gikomeye umwami urimo gukorera igihugu murimo gukorera Afurika murimo gukorera umuryango nyarwanda dutangira rero nk'uko nari mbikomojeho tumaze iminsi tubona ku mbuga nkoranyambaga no hirya no hino abantu benshi twinubira ikintu
cy'abiyitirira itangazamakuru bashaka kubiba urwango, bashaka kugarura Abanyarwanda ahantu habi twavuye. Ariko biriya bintu bifite imvano sada, ntabwo ari ibintu bidahanutse ejo bundi, bifite imvano ikomoka kure. Nagira ngo nk'umusesenguzi kandi uzi ibyabaye muri iki gihugu, utubwire ibiriya bintu inkomoko yabyo ni iyihe. Urakoze cyane. Ni ukuri, reka ngushimire cyane kuri iki gitekerezo wagize. Dukurikirana social media zinyuranye, dukurikirana byita ibitangazamakuru, kuko simbona itangazamakuru muri buriya buryo. Rimwe na rimwe nanafata yuko ari abasebya umwuga w'itangazamakuru. Ariko impamvu mvuga ko abasebya ni uburyo ki bitwara, ni uburyo ki bashaka kurimbura igihugu bakoresheje icyo bita liberté d'expression, cyangwa kwishyira ukizana mu kuvuga no mu gutangaza ibyo ushaka n'ibyo ubonye. Gusa iyo witegereje, ntabwo ibi wabirebera mu ndorerwamo ya Cyuma, ya Nyensi, ya Idamage, ya Karasira n'abandi nk'abo ngabo. Ubirebeye aho ngaho waba ushatse kurebera ikibazo hafi. Ariko iyo urebye imikorere yabo, imivugire yabo, ibiganiro byabo, nta kindi ubona bigamije. Bigamije gutsimbataza wa muco wamye muri iki gihugu, wishingiye cyane cyane ku rwango, amacakubiri, kugira igihugu ushaka yuko abantu bibona mu moko, bibona mu bibazo, bibona mu nzangano za gutyo. Ibyo rero usesengwe ntabwo akagombye kubibonera aho hafi, ahubwo ubibonera mu mateka yacu. Njye navuga yuko mbitangira mu myaka y'1930, kuko mbere yaho wasangaga Abanyarwanda bashyize hamwe. Umunyarwanda yabaga ari kumwe n'undi, bashyize hamwe bibona mu gihugu, bagiharanira kimwe, bakirengera kimwe, bumva igihugu ari icyabo, ari igihugu bahawe n'Imana, Imana ikabaha umwami, umwami wo kubayobora, n'igihugu kikaba ingobyi bahetse. Mu myaka rero 1930, ku gihe cy'ubukoloni bw'Ababiligi, ubundi usanga amacakubiri, inzangano, kwimakaza ideoloji mvuga ya jenoside. Nubwo jenoside twabonye Karundura ejo bundi muri 1994, jenoside yakorewe Abatutsi, ariko imizi yayo yari ishingiye muri kiriya gihe cy'abakoloni. Cy'abakoloni nicyo tuvuga tuti rero, urebye ibyo aba bavandimwe, kuko ni abavandimwe bacu, ntituzabihakana. Ibyo barimo gukora usanga biteye isoni, ariko kandi ukabibonera aho ngaho. Iyo rero nsesenguye ukareba nko muri icyo gihe, aho umukoloni wari uhari yashatse kuzana, cyangwa se yanazanye amoko mu Banyarwanda, agapima abafite amazuru maremare akabituku, abafite amazuru ngo magufi akabituku, abafite inka nyinshi akabituku, abafite icyo akabituku, byari ukugira ngo ashimangire ibyo turimo kubona aka kanya. Ariko ibyo amaze kubikora si ibyo gusa, kuko yashatse no gucamo Abanyarwanda ibice akoresheje icyo twakwita ubwenge, aho yafataga nk'abana, abo yitaga abana b'abatware cyangwa b'abashefu cyangwa abana b'Abatutsi, bakabajyana kwiga, abandi ntashake ko biga. Buriya abantu nibabona nk'umwami rwabo Rudahigwa yarabaye intwari y'u Rwanda, bajye banamenya ngo se habaye iki, yarwanye n'ukomora he. Ibyo byose rero babibaga, umwami Rudahigwa yarabyanze, akavuga ati niba abana bagomba kujya kwiga, nta mwana ugomba gusigara mu rugo, ni bose nibajye kwiga. Ariko ibitabo by'amateka bitwereka yuko niyo bageraga ku ishuri, b'Ababiligi bashakaga uburyo bana bagumya babacamo ibice. Akavuga ati bamwe nibiga administration, abandi nibiga ubuhinzi. Ubwo ugafata ngo igice kimwe ukakijyana mu buhinzi, ikindi ukakijyana mu kuyobora. Umwami nabyo yabireba akavuga ati ibi bintu si byo, ati abana ni Abanyarwanda, uziga ubuhinzi, uziga administration, ntabwo tugomba kubavangura, ahubwo tugomba kubibaha bose kugira ngo babyige. Ariko Umubiligi kubera gahunda ndende yari afite yo gucengeza ayo matwara, aranga arakomeza akavuga ati ariko noneho reka tunarenga aho ngaho,
babana babatware nibo banwaga amati wabo no kwishura nibo mubarwo muhamata icyo kintu cyari ukugira ngo bangishe igice kimwe cy'abanyarwanda bacyangisha ikindi uribaza ni umwana umwe agiye kunywa amata yigana n'undi ntayamwe urimo kwigwa urwango hagati yabo ariko twari dufite intwari cyane Rudahigwa agerageza kubyanga nayo mpamvu burya dukunda kumwita Rudasumbwa akomeza kubyanga aravuga ati ibi ntabwo ari iby'abanyarwanda ntabwo dushobora ntitwigize umwana w'u Rwanda umwana w'u Rwanda ntazabura amata umwana w'u Rwanda ntazabura amata ibyo bazungu ntabwo byabashimishaga rero kugeza ubwo bateguye undi mugambi ari nawo nkeka yuko noneho wavutse ho aba bantu mubonaho bose aho bavuze bati reka dufate icyo gice umwami arimo kutwangira yuko tubavangurira ku ishuri ariko reka tubavangurire mu bigo nibwo batangiye gufata igice kimwe cy'abanyarwanda bagohereza kwiga muri za seminari buriya hari ikintu gikomera abantu batajya bibuka cyane iyi ideoloji usanga bayibibye urebye Gitera ukareba Kayibanda ukareba abo bambonye umutwa usanga baraciye mu iseminari ariko ikindi burya abantu batamenye ni uko n'iyo seminari batayirangizaga mu kwiga buriya bageraga nko mu wa kane mu wa gatanu abo bakayibanda bakamwirukana icyo bakoraga rero ni ukuvuga ngo niba bamwirukanye bamugize umurakare bamubwiye ngo turakwitegereje tubona umuhamagaro wawe reka tugukuremo genda ujye ku ruhande tuzakwereka undi muhamagaro undi muhamagaro rero babahamagariye kwari ukujya kwiga amacakubiri kwanga uwo bita umututsi ikizamukomokaho icyo azatunga icyo mbega bakamwanga ku rwego urwego rwose ari nacyo cyagejeje ku mvuru zo muri 59 ariko mbere gatoya buriya mbere y'imvuru zo muri 59 yaba Kayibanda ashinga MDA Parmehutu yaba Gitera ashinga uhuru ntiyamenyekanye cyane mu banyarwanda ariko ngo ni ikintu cyitwaga inyo do hutu Rwanda urundi ngo yari yaragize ngo ni ihuriro ry'abahutu bo mu Rwanda no mu Burundi ariko kwibaza niba uri umuntu utekereza niba umuntu ujya mbere wowe urajya gushinga ihuriro ry'abahutu washinze ihuriro ry'abanyarwanda n'abarundi bagashyira hamwe aho kugira ngo ufate igice kimwe cy'abanyarwanda n'ikindi cy'abarundi amaze gushinga uhuru rero Gitera buriya yumvise agize ingufu zidasanzwe ku buryo buriya ayo naho yumvaga yuko abazungu niba bakorera ibyo babaprometaga byo kubaha ubutegetsi biciye mu nduru mwabonye azaba ngo perezida w'u Rwanda n'Urundi kubera iyo uhuru yakoze marezuma burya amacakubiri ni ikintu gikomeye amacakubiri ni virusi ivu imunga umuntu ihera ku muntu umwe ikazasoreza mu mutwe we icyo ndi busobanure bamaze gushinga uhuru hano hashinzwe za Parmehutu handi mashyaka aharanira yuko abanyarwanda baba bamwe za inari na raderi ariko ntibazikundira kuko abazungu babonaga ko ari ikibazo na nyuma yo kwica umwami w'u Rwanda Rudahigwa aguye i Burundi bakagerageza gushaka guhita bakuraho ubutegetsi n'ubuyobozi bwariho bw'u Rwanda ariko abanyarwanda kuko bari bagishyize hamwe bakabyanga baje rero guca muri abo bagabo navuga mbonye umutwa navuga Kayibanda navuga Gitera n'abandi bambari babo benshi bari bariho icyo gihe kugira ngo bakoreshe cyangwa bakore imyivumbagatanyo twabonye yo muri 59 ndajya nkubwire imyivumbagatanyo yo muri 59 abantu bagira amayeri menshi ariko burya amateka ntajya abeshya ngo umuntu witwa Mbonye umutwa ngo bamukubitiye urushyi ngo abasore b'abatutsi bamukubitiye urushyi mu ndiza ngo rwumvikanira kandi ngo mu by'imana batangira gutwika no kwiga ibyo ngibyo niyo wabwira uruhinja rukivuka gareba disitensi iri hagati ya ndiza na by'imana arepoke muri icyo gihe ntabwo wambwira ngo umuntu bamukubitiye urushyi mu ndiza ngo noneho mu by'imana no mu marangara batangire bica abantu ni ibintu rero bari barapanze ni ukuvuga ngo ibitekerezo by'aba bagabo twavugaga ibitangazamakuru umuzi wabo ni aho ngaho kuvoma mu kintu navuga ko ari ibirohwa cyangwa ikintu yakwita yuko barimo kuvoma mu isoko mbi ishingiye ku macakubiri icyo gihe rero Kayibanda na ba Gitera be na ba
mbonye umutwa bica abantu 59 abantu barahunga ina mateka tutari butinde batangira kwabishi barayazi havuka nyine iyo republika ya mbere yagombaga kuvukira igitaramo kuri stade bitaga yambonye umutwa ubwo sinsubemo ko mbonye umutwa yabaye president w'agateganyo kuva 59 kujya muri 32 ariko icyo nashakaga kugarukaho cyane nuko kuvumbuka kw'igihugu cyangwa se kuvumbuka kwa independence yacu independence yahaniwe na Rudahigwa afatanyije n'abandi bari muri aka kare barimo ba Patrice Lumumba barimo banyerere harimo abagabo babaye intwari za Afrika siyo twe twabonye ababirigi batwikanze imbere kandi mu kutwikanga byari ngombwa kuko basanze u Rwanda rurorganiza ari igihugu gitera kidaterwa ari igihugu gifite ubuyobozi ari igihugu gifite gifite aho kiva naho kijya bityo ugasanga umuntu kuba yakubwira yuko ababirigi bari kudukunda mu gihe baje bakabona kudukoloniza atari nk'uko barimo gukoloniza ahandi ntabwo babyakiriye neza ari nacyo cyatumye nyine baforma en group negatif igizwe n'abo bantu babacengezamo amoko babacamo ibice kugira ngo bakomeze kutuyobora bakomeze kuyobora ari nacyo cyabaye rero ubutegetsi nyine abo bagitera bivugwa yuko icyo gihe baza gushinga Repubulika ya mbere ubundi wari kuba perezida yari kuba gitera ukumva gitera yarushaga imbaraga akayibanda ni nawe propagandiste propagandiste yo mu rwego rwo hejuru noneho ikosa gitera ngo yakoze ngo bari kuri stade hariya iriya bitaga ya mbonye umutwa yari hari igitaramo kamarampaka gitera ngo turuka harya hakurya za gahogo yari afite akamodoka kakavewe bamuza bamushagaye abamushagaye ngo baza bakoma ingoma ubwo urumva ko yumvaga ko yanabaye rwose yari niyo yari kuba prokame nka perezida wa mbere w'u Rwanda noneho Kayibanda nyine muri bya bindi ubona yuko abantu barwanyaga ubutegetsi batarwaniraga ikintu icyo ari cyo cyose inyito iyo ari yo yose babonye abantu bahita abwira abari muri stade ati muramubona gitera twamaganye ingoma ya cyami none azanye ingoma ya gitera ati izanye ingoma ya gitera abari aho bahita bamagana gitera bamutera kudeta ni nayo buriya bita kudeta ya mbere yabaye mu Rwanda ni kudeta Kayibanda yateye gitera kudeta niwe wagombaga kuba perezida baramubirindura rero Kayibanda noneho aba ari we uba perezida wa mbere w'u Rwanda ariko bikurikiranye ni naho umutinde ari aho bigumya ari ubutinde Kayibanda yicishije abantu abandi arabahungisha akomeza ya ideoloji yangisha abatutsi abantu babishyira mu bitabo babishyira mu mategeko bashyiramo ko umututsi atagomba kwiga umututsi atagomba kugira icyo akora ko ari umwanzi w'igihugu ko bazana ibintu ngo kanjogera ishingaga icumi ku mwana w'umuhutu ngo bakamuhagurukiraho ukumva ibintu byose bidashoboka nibyo babwira abantu ikibabaza rero kandi si n'icya none iyo umuntu arimo kuvuga ibibi arimo kuvuga ibinyoma agira abasazi benshi cyangwa bamwumva abantu bakunda kwiruka inyuma y'umusazi ngenda nabihuza nk'iyo propagande iyo ihuje n'igihe cyo kuyobohora igihugu wajyaga kumvaho abantu barimo guhunga bakagenda bavuga ngo inkotanyi ni mbi ngo ziragenda zigafata ngo umugore utwite ngo zikamusatura mu nda ngo zigakuramo uruhinja ngo zikamutereka mu isekuru ngo zikarusekura urumva uwo muturage urimo kubwira icyo kintu urumva umuntu umujinya uri kumuremamo kuva 59 umuremamo urwo rwango umuremamo yuko ngo abahutu ngo bikorezwa inkono zishyushye ngo abahutu bagiraga gute urimo kumwangisha mugenzi we urimo kumwangisha umuturanyi we urwo rwango rero rwashibutse muri abo bantu ari nabo batwagira mu ngo abangabo n'aba ingabire bafite urwo rwango bagiye barushibukana ndetse n'abandi benshi bananirwa kwiyakira mu byari birimo kuba ibyo byanakomeje 73 Habyarimana atera kudeta Kayibanda yicwa na mwene wabo bavuga ko yamubyaye muri batisimu cyangwa bafite uko bahuraga ariko le prix ninde wagombaga kwishyura ni umututsi wari warasiye niwo bicwaga ese niba Habyarimana yishe Kayibanda abatutsi bishyurwa abatutsi bahehe biciwe iki abatutsi hirya no hino mu gihugu
babigize mu ruhe ruhare bashyigikiye se habyari imana mwakagiye imana bakoze iki gituma le prix y'icyo kintu kiba kibaye ari bo bakishyura abo bose rero habyari imana yazanye politike y'iringaniza nkeka yuko muyizi yayishinze 75 aringaniza abanyarwanda ati atabahutu mwararenganye cyane muzajya mwiga abatutsi ntimuziga ubukungu bw'igihugu bugomba kujya ku bantu bamwe ibyiza byose by'igihugu bigomba kujya aba hamwe abategetsi kuva kuri perezida ukazajya kuri kubo twitaga abaserire bugomba kujya ku bantu igisirikare kigomba gukorwa n'ubwoko bumwe ariko icyo nashaka kukubwira ahangaha amacakubiri nta kintu na kimwe cyiza ajya tuzanye reka mbivuge n'ababyumva babyumvireho amacakubiri yabibye icyo gihe ni virusi yashyizwe mu banyarwanda ubu ngubu igeze mu mitwe yaba murimo kubona burya virusi burya ni iyi indwara yiswe virusi ujye uyitinya kuko virusi ntipfa gukira nawe nza gutanga umwanzuro mvuga kuri aba bantu turimo kuvuga aka kanya nibyo nari ndimo kukubwira rero nk'aba bantu kuko babona ni virusi ikomeye yabagiyemo ibajya mu mutwe bayicengezwamo nayo macakubiri bigishijwe kuva 59 na mbere yaho ikaba imaze kubinjira rero ikaba igeze kuri faze ngiye mvuga ko ari faze finale yo kubinjira mu mutwe reka nkubwire ukuntu amacakubiri ari mabi abanyarwanda bari umwe dufite umwami umwe dufite igihugu kimwe igihe kiragera abazungu b'abakoloni batwigisha yuko abanyarwanda burya turimo amoko atatu dufite aho duturuka hatandukanye abaturuka bisiniya hari abaturuka cadi hari abaturuka hehe hari abaremewe guhinga hari abaremewe korora hari n'abaremewe guhiga bamaze kuducamo ibyo bice bitatu mu by'ukuri ya unity y'abanyarwanda icitsemo ibice bitatu muri ibyo bice bitatu kimwe cyo ntitukivugaho cyane kuko kitagize influence muri ayo mateka ariko igice cyiswe cy'umuhutu n'umututsi deja yari unité y'abantu bamwe nk'uko wadusanga muri iki cyumba turi abantu batatu warangiza ukatubwira burya uko turi aha turi batatu ntimukirunga ahubwo mubaye mucitsemo ibice bitatu ayo macakubiri agitangira rero navuga ko abahutu bagiye ku ruhande rumwe abatutsi ngo bagashyirwa ku rundi ruhande b'abanyarwanda maze kubacamo ibice bibiri niyo bigarukira aho ngaho ariko niba urebye urareba ngo no muri abo bahutu suivu kwa mateka yacu bitubwiye muri abo bahutu nabo ubwabo baje gucikamo ibice ngo havukamo aho urukiga n'abanyenduka muri ibyo ngibyo bijya kinsetsa cyane hari abantu najyaga njya gukoraho ubushakashatsi bo mu bice bya Ngororero na Ndizi bo bakubwira ngo twebwe twabuze aho twisanga ngo kuko abo mu Ngororero ngo abakiga ntibabemera ngo bafata nk'abanyenduga nabo mu Ndiza ngo abanyenduga ntibabemeye babafataga urumva hano igihugu kiba kigeze abantu bamaze bari umwe bacitsemo amoko abiri muri aya moko abiri atagiye ariko se abo bihiburiye noneho ngo babakiga bigaranzira babahutu b'abanyenduga babahutu b'abakiga nabo bacikamo ibice waboneka b'igisenyi nabo mu Ruhengeri ngo nabo ngo burya ngo ubuhutu si ngo ntibungana ubwo ndashaka kukwereka iyi ideologi turimo kurwana nayo aka kanya ibi bitangazamakuru turimo kurwana nabyo bifite inkomoko ahantu burimo gukomora urwango banga abanyarwanda kuko si nkivuga ngo ni urwango banga abatutsi gusa ahubwo ni urwango banga u Rwanda rwiza kuko u Rwanda rwa Mondisi ni rwo bashaka u Rwanda rupfuye u Rwanda rutagira epfo narwo u Rwanda ruri mu macakubiri mu nduru ni rwo bifuza rw'akajagari rw'induru na baba utu twavuga ko ishyize hamwe bacitsemo Nduga na Kiga ariko hejuru y'ibyo muri Kiga naho ngo havukamo ikindi gice bati burya abakiga bo ku Gisenyi baruta bo mu Ruhengeri urumva ya virusi ndimo kukwereka uburyo virusi ari mbi cyane igenda ikagera no mu mutwe w'umuntu we atanabizi na ba bandi ngo bo ku Gisenyi baza gucikamo ibice ngo babonekamo abo mu Bugoyi n'abo mu Bushiru igihugu cyari kimwe none ukigejeje mu Bushiru ese u Rwanda rwari ruvuye ku Rwanda tuza aka kanya ruragenda rwikoza mu Bushiru nicyo kibazo turimo kwibaza no mu Bushiru no mu kazi kwa Habyarimana naho ubwaho hatangiye gucikamo ibice ayo macakubiri aragenda arinjira agera no mu rugo rwe aho abana bamwe bavuga ngo bashyigikiye mama abandi bagashyigikira papa ibyo nabyo birarenga
biramanuka bigera no mu mitwe y'abantu aribo dufite aka kanya barimo kutwangiriza. Ariko umugambi wari ugucamo abantu ibice kugira ngo bayobore. Ibyo ariko simbisubiramo cyane, twese turabizi, byatugejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi yatwaye miliyoni y'abantu irenga y'abantu bagombaga kuba barimo gukontribuwa aka kanya mu guteza imbere iki gihugu. Iyo ufuze wenda miliyoni n'ibihumbi magana birenga, ubwo ni amaboko arenga miliyoni ebyiri yagiye, ni imitwe irenga miliyoni yagiye, ni ubuzima bw'abantu barenga miliyoni bwagiye bugenda bwakagombye kuba gukontribuwa ku gihugu. Ariko tunarebe twese byabaye tubireba, urabyutse mbomate abantu mwasangiraga, abantu mwiganye, abantu mwahaga amata, abantu mwakoranaga ibintu byose barahindutse, bagize urwango karemano rwo kukwica. Kandi ibyo ngibyo babihereye uko no mu ishuri umwe bamuhagurutsaga ati uyu ni Umututsi, uyu ni Umuhutu, Abatutsi muri abagome, mwadutwaye nabi mu gihe cy'ubukoloni. Urimo kubibwira umwana kino serye utatu, ubundi yari umwe. Naho umwana aratatse ageze mu rugo, ibibazo biravutse, bakomeje kumwigisha ya macakubiri, bakomeje kumwigisha rwa rwango, kugira aho umwana mwabaga mwigana, kugira aho umuturanyi wagaburira, wahaga amata, wahaga ibishoboka byose, mwahanya abageni, afata umuhoro akaza gutemagura no gutsemba no kwica umuryango wamugaburiye. So icyo rero urwo rwango ni rw'akakanya, bashaka yuko dusubiramo, bashaka kuviva. Ariko turebe ngo kuva 1994 RPF ifashe ibohora iki gihugu, yakoze iki? Ese yaraje itwigisha amacakubiri? Ese yaraje ikomeza gutsimbataza ati abanyarwanda bamwe ntibiga abandi ntibige? Yari bifite ububasha, s'il vous plait, RPF yari ifite ingabo zibohoye igihugu, ingabo za Habyarimana ibihumbi n'ibihumbi zirukanse. Ariko icyakurikiyeho yaraje ati abanyarwanda mugomba guturana. Abantu bamwe batangiye kubabwira ati igice kimwe ni mu giharira Abahutu, ikindi mu giharira Abatutsi, ngo ni nacyo kibabonaga gishoboka, abazungu babonaga gishoboka. Ariko ubushishozi bwa RPF, ubushishozi bwa chairman His Excellency Paul Kagame, perezida w'iki gihugu, avuga ati no, ntabwo dushobora, nta kintu twaba twararwaniye igihe twaba tuje tugafata igihugu tukongera tukagicamo kikongera kikabuko, tukongera kikabuko cyakabaye. Mwibuke yuko igihugu cyabohojwe, akajagari kari karuzuye mu Rwanda, ahantu leta itari gifite autorite ku bene gihugu, ahantu igihugu cyari gise nk'ikiyoboye. Niba ubyibuka neza, ndibuka sinibuka neza amezi, ariko ni entre 93 cyangwa 94 bitangira hicwa Gatabazi, yari ni politiko muri PSD. Bamwiciye mu mujyi wa Kigali, bukeye naho bica wasederi Butare. Ejo ukajya kumva ngo hari agace k'interahamwe zaba sederi wenda kuri 40 wagenda ngo ukasanga abakompozi, ku buryo wafataga umwana wamwoheza ku ishuri ukabutizeye yuko ari bugenda ace muri izo milisi zifite intwaro, zirimo kwica, zirimo gukora ibyo zishakiye mu gihugu. Ako kajagari kose, urwo rwango rwose, RPF ihaguruka n'abasirikare bake ariko bafite objective babuhura iki gihugu. Bamaze kukibohora, byendaga kuba byashoboka s'il vous plait yuko abantu mujinya bari bafite, amaraso babonaga y'abantu babo amaze kumeneka, ibibazo byari mu gihugu byari gushoboka yuko nabo bari gufata intwaro bakaba bakwihorera, bakaba bakwica abo bantu. Ariko RPF mu buhanga n'ubushishozi bwa His Excellency Paul Kagame, perezida wacu ndetse na chairman wacu, avuga ati ibyo ntibishoboka, nta muntu uri bwihorere. Ijambo yatubwiye rya mbere yavuze ati Abanyarwanda especially abarescape mugomba kunywa umutusharira wari uwuwe, wari uwo kugira ngo ubashe kwakira yuko uzaturana n'umuntu wakwiciye, uzaturana n'umuryango w'uwo wakwiciye, mukajya ku ishuri mukicarana, mukabana mu gihugu kimwe, kandi mugakwabita mu mahoro. Uwo muti abarescape barawunyweye nubwo wari uruhije, ariko banawakira. Iyo hari n'abamwe doze nyinshi bagira nabo barenga ibyo byinshi, ugatangira ukanashingira na ba bantu bakwiciye. Kandi uzi ko wenda nko na kera na kare, iyo umuryango wabaga ufite umuziro, abantu batawukingiraga, nta muziro rero wari kurenga yuko abantu bari bamaze kwicira abandi. Ariko bwa bupfura, wa mutima
RPF yabwiti ibyo byose mu bishyase igihugu cyasenyutse abantu barahunze tubanashaka uburyo tunabagarura eh no kubagarura nanibutse yuko baje basanga turi mu mazu yabo leta yavuga iti oya muvemo mazu y'abandi ntabwo ari ayanyu ine dusoroma inabizi yuko abo agiye kwiha abantu basenya yacu ariko abantu barabyakira kuko wari umuti ni ukuvuga ngo aka kanya ikintu kimbabaza kinatubabaza abantu benshi ni ukutabona urwo rugendo ngo wumve uburyo ki abantu bastragolinze bakemera guca mu macakubiri mwabibye warangiza mugagerekaho genocide na nyuma ya genocide abantu bakemera kwibombarika kugira ngo babane nawe nubwo ari bo bari ba victime ugasanga ahubwo umuntu akurushije uburakari umuntu akurushije umujinya kandi ari nawe wakagombye kumubaza uti uyu muntu uyu muryango wanjye wawurimburiye iki ese inzu iwacu mwayitwize iki nge inzu iwacu bayitwitse ndeba rero disi z'ukwakane ni mu mayagari intongwe bayitwitse tugeze ku gasozi gakurikira turimo guhunga tureba n'amaso yacu ntabwo wambwira ngo ni ikintu cy'igihubuka cyavutse ni ibintu byabaye mbireba so nubwo ubushishozi rero bwa RPF iratwigisha irahendahenda mwibuka ingando za mbere zabaye niyo mbyibuka neza n'izahuje ingabo zari zatsinzwe kugira ngo tuzikorere zigaruke mu ngabo za RPF icyo gihe EPR yari Armée Patriotique Rwandaise yaje guhinduka RDF iremera ntabwo ati abantu twarwanaga ariko turi abanyarwanda ntabwo twakubaka iki gihugu tufite igice kimwe dushyize ku Rwanda abantu bagenwa mu Bugesera baratrainingwa ashyirwa mu ngabo abantu bakavuga ngo buriya ngo ni ukugira ngo bajye babica umwe ngo uruhande se ko wamutsinze akiruka ukamumubiriza agataha urajya kumwica kuko wamushyize mu gisirikare cyawe si ushaka kumwica iyo ushaka kumwica n'ubundi wari wamutsinze urwo rukundo abantu bakomeza babaha ariko bo bakagarura urwango ariko simvuga ngo ni bose bagarura urwango hari abantu nyine ashaka yuko igihugu gisenyuka mese nta wabuze ngo nibature bagabane nibanga nibyanga bimeneke ni ukuvuga mu gihugu nini undi Bernard Ntaganda reka tubona ni iwacu itinazi ndamuzi yabaye asista burugumesitiri iwacu ndamuzi ni nagahirimbanye kibera kuva mu Bwanda n'akana kakuwe muri Kongo arabizi ko atari n'umunyarwanda by the way ayo mateka turayazi nuko abantu baba mwihorera kuriya gusa ariko yishaka gutoba niba yaratahanywe nk'akana gatahanywe mu Rwanda n'andi mateka abantu bashatse nayo bavugaho akaza abantu bakamwakira akaba umunyarwanda ariko yishaka nabuze ndeba ibideklarasiyo yakoze bipfuye ngo RPF ifite amaraso mu ntoki zayo ngo nishyire inkota mu rwubatsi ngo nigire gute ariko ni gute umwicanyi abwira uwiciwe ngo niwe ufite amaraso mu ntoki keka n'ibintu byaracuranye ntitubimenye niba umuntu ashigaye ajya hariya ku karubanda akavuga ngo RPF yahagaritse jenoside niyo ifite amaraso sisitemu wenda turaza no kubigarukaho cyane ku bantu noneho nitwinjira muri kontenti y'aba bantu b'ubu ngubu ariko niya sitarategi bakoresha yo gufata umuntu bagaturuna avikitime bakamuhindura umunyamakosa icyo ni ikibazo gikomeye bagafata RPF ariyo yahagaritse jenoside ariyo yagaruye amahoro ahubwo bakavuga ko ariyo iri kudurumbanya ibintu noneho reka nkubwire s'il vous plait n'abatwumva babyumve iki gihugu ibintu byose byari hasi abantu bari barimo kuboroga abandi birukanka imisozi imirambo y'abacu yuzuye agasozi igihugu cyose bagisaburiye mu mahanga uretse ubutaka bw'igihugu n'abari bari mu kaga nta kindi RPF yahereyeho ariko uwo muntu wakumvise ko yashibukiye ahantu buri wese yakagombye kuba yumva haguye reka nkwibutsa ikintu kimwe ndabantu ntibakibuka nibuka yuko iyi Kigali iyi ngiyi turimo kuvugiramo aka kanya tubona itatse amataje mwibuka ko tuguhuza iki gihugu yari giturage nk'ahandi mwibuka rubangura niho hari hakaze ahangaha twicaye si mu Kiyovu si mu Kimihurura ntitwavuga ngo ni mu Kiminisitiri hari iyihe nzu hari uwuhe muhanda
silivuple tujye twibukiranye inzu imwe si yuvuze kwa rubango niho hari hari abantu baza ku bakaza no kwifotorezaho hotel twagiraga n'izi simiri kwene na meride nazo aka kanyu tashyamo muri hotel ijana za mbere muri iki gihugu kibohorwa ikigali ntiyari ifite umuhanda umwe wavaga kwa aeroporo hari niho warangiriraga bo hirya mu kajagari ntawo bagiraga ukarangira kuryanya iminyamirambo uciye mu mujyi waka kandi ibintu turabyibagiwe ubwo naje nyuma ya genocide iki gihugu twakibohoye si nimujya munavuga ntukavuga ngo RPF yayibohoye igihugu RPF yabohoye igihugu twese turimo n'ibyacu ni akazi kacu kakozwe keza tujye tukigamba tunakavuge nta His Excellency ajya nka mission cyane yambwiye ngo niba abavuga busa babasha kuvuga kuki twaterwa isoni uza ukuri guhari abantu bose babona ubwo naje nyuma ya genocide iki gihugu ntitacyuzi niba mwibuka neza n'abanyumva kandi bashyize basubiza ubwenge inyuma cyarimo abantu batambara inkweto abantu ntibari bazi no koga abantu na bodaboda twazibahatiye inyuma ahangaha ati njyewe niga mu ntangiye primary nayigiye ahantu bita Kimirama ubwo hari rya risada hari natangiye primary muri 1989 niba atari 1988 ndumva kuko genocide yateye ni 1989 n'akandi muri sixième primary ntabwo byari byemewe kwigana inkweto ntabwo byari byemewe ku buryo njye nagiye umunsi wa mbere n'ibirenge ngaruka ibirenge byabaye inyama kubera sinari mbimenyereye ababyeyi banjye bari abarimu bajya kunsabira uruhushya rw'i speciale rwo kuzajya nigana inkweto igihugu cyari cyuzuyemo miliyoni n'amamiliyoni y'abantu atambara inkweto yewe binabujijwe ku bana igihugu cyari cyuzuyemo abantu batazi koga igihugu cyari cyuzuyemo abakene barenga 70%. Uyu munsi turi muri za 30 esperance de vere 99 prise ubu turi 33 hakozwe iki mu byo byose bihinduke bageti y'igihugu ya miliyoni zitarenga 100 ariko byumve amafaranga wakakanya nawe ushobora kubyuka ugatunga bageti y'igihugu yari miliyoni y'amafaranga akakanya n'amabiliyoni iki gihugu nta etaje cyagiraga nta nzu cyagiraga nta muhanda nta mazi nta muriro muribuka neza ko abantu bajyaga bavuga ngo ngiye kugukodesha inzu ngo ariko ngo inzu yanjye igera kuri kaburimbo referensi ikaba yuko kuri kaburimbo akanya kaburimbo zageze naho mudatekereza ko zageze ese nanone ntidukubitaho ibindi birometero 200 bigiye kubakwa muri mujyi wa Kigali amashanyarazi aho kaburimbo igeze ko n'itara riba riri ku muhanda niba kanajyaga nzamuka mvuye mu mayaga nkagira ngo hitwaga mu mujyi hitwa mu Ruhango dareza nawe 1992 niho babashyiriweho ekereraje pibulike hari ahantu bita mu Gatengeza abanyaruhango barabizi ikarangira ahantu bita mu Gataka ariko nayo ikanzwe igice bazi niba bakije igice cyo kubazatsa hano ubundi kugera mu mujyi ejo bakazatsa icyo kuva mu mujyi kugera mu Gataka noneho nk'iwacu mu mayaga aho nta n'agatadu w'akampure kahabaga Habyarimana yadusuye ndabyibuka nari umunyeshuri yazaga abantu bose bajyaga kumubyinira no kumukomera amashyi muri disikuru yavuze urugumesa yavuga ati ariko hano dukeneye amashanyarazi muri disikuru namwiyumviye avuga ngo nitegereje ngo naka karere kadakwiriye amashanyarazi ngo cyakora nzabagurira jenereta izajya icanira komine ariko silivupure aya mateka tuyibagirwa gute ni gute abantu iyo viraje ihinduye igihugu igihinduye paradizo yewe niba aka kanya igihugu cyari gitunze imodoka 1000 aka kanya tukaba dufite imodoka zihenga 1,000,000 abantu bakaba bafite amayetaje barubaka inzu zirimo guhindurwa umujyi urahindutse abantu bose babibona Kigali ibaye kapitali ya Afurika inganda ziruzuye ujya amasoro ujye hehe ubu ni inganda ubu ni ubucuruzi bw'u Rwanda abantu baratembera ariko ikintu gikomeye tewe reka nkubwire yuko ni uko nta macakubiri anabyubakiyeho urabura umututsi n'ubututsi bwawe urabura umuhutu n'ubuhutu bwawe ibyo ni ibikureba n'ibyari mu mutwe wawe ariko nugenda uri mu iterambere urabura umunyarwanda ni iki twagaya RPF
yahaye inka abatazigira ikaborozi ngira inka munyarwanda niki wagaya RPF yavuze ati wowe mukecuru ugeze mu zabukuru akira impamba yo kuguherekeza akira impamba buri kwezi bajye baguha amafaranga incikezi kubakirwa incikezi kubakirwa abakene bagakurwa mu manegeka bakajyanwa za Kinigi bakajyanwa za Karamanu haruguru twese tuze tureba bakajyanwa mu midugudu nagiye za Nyaruguru ndemi midugudu myiza barimo gutuzamo abaturage tugacanya katsi niki twagaya RPF Université yavuye ku université imwe y'igice nacyo cyari gice cya université uyu munsi tukaba dufite université zihora abantu 100,000 buri mwaka byibura ni tunagira n'injijizi barinjijizi niti tugaya RPF waka passport mu gitondo nimugoba bakayigwa ngo ujya gucishu jya kureba ahandi uko bimeze mu gihe kubona passport mbere ya genocide yari privilege yari nko yari privilege yabonaga umugabo gasibo nguye wabonaga w'igitangaza niki twagaya RPF akarengane ikene wabo cyabaga muri iki gihugu n'akarengane byose ibiciye tubireba niki twagaya RPF na chamani Perezida Paul Kagame bahinduye iki gihugu paradizo tubireba so ikintu rero mvuga ari nacyo twanahereyeho abantu ni ntashima ariko ubudashima bushingiye kuri ya mico kuri ya maco bahereho y'ubutagondwa umuzi wabo bawukomora ku rwango bishingira bari ma politike yabo bayiremera ku rwango n'amacakubiri umuntu aricaye iburayi abahutu bararenganya abahutu ariko umuntu yagerana atari kwa abahutu ngiye sintenda bamenye ubutu sigaye turi abanyarwanda yakongera ajya kuri apote tiho hati bunje kubohora abahutu bahubuki naba ese ubundi umuntu ni nde ku twese twabaye abanyarwanda ifite aga pasiporo ukagenda kaba kanditsemo hutu cyangwa kaba kanditsemo nyarwanda iyo ufite aga pasipo wabanditsemo ubututsi cyangwa wabanditsemo ubunyarwanda so umuntu akaza akamanuka akajya ku rwibutso ati ariko sindashaka mujye no kunyereka inzibutso ariko izi nzibutso z'abahutu hari genocide yabaye abantu barihanganye abantu bakomakoma umwana agasimbuka akihorera yava kwihorera bakamushyira ku giti bakamurasa niba mubyibuka neza bakamuhana by'intangarugero ariko umuntu yaza akarenga kuri ibyo byose agashaka guhuruza imyanda biriya byose abikuba kugira ngo kuko azi ko hari imyanda izamukurikira impamvu opposition so ari kuvuga gutyo ntabwo ndwanya liberté d'association kwishyira hamwe kw'abantu sinbyanga ariko ikintu mvuga muri liberté d'association abantu babuze competition mbwira aka kanya his excellency Paul Kagame wamukompeta uhereye uretse guca izo nzira z'ubusamo zo kuremarema ibintu kuremarema abantu nka nyinsi n'abacyuma n'abandi n'abarashidi n'abagakibo bose bakaza bakajya babwira abanyarwanda ibihuha bakababwira ibintu ariko umunyarwanda ubwira ngo perezida w'igihugu yapfuye ngo bamaze umwaka yarapfuye nawe akabyemera uwo munyarwanda w'abakiri muzima ntiyakagombye gukanguka babuze rero ahantu na hamwe bamenera reka nkwibariza ikibazo ubu waza ukabwira abanyarwanda ngo nzabazanira amashanyarazi ku nyakubahwa yatwikiriye uzi uzababwira ngo uzabaha inka ko zihari uzababwira ngo uzabaha imihanda keka ntubabwire uti nzabazanira imihanda yo mu kirere n'ejo nahoze mbona batwandikira ko ibyogajumbi 100,000 bigiye kujya mu kirere byacu by'u Rwanda babura kompetisiyo bakabura ahantu bahera RPF bakabura ahantu bahera chairman Paul Kagame bakabura ahantu bahera perezida wacu bakabona yuko nta kindi bakora uretse kuzana kurema gushaka kugarura cya kintu cyatumunze cya kintu cyatumaze kugira ngo abantu bagire ari 2003 nafashe ni umwaka wa mbere mwiza cyane nafashe umwaka wanjye yanzenguka igihugu nshaka kwitegeka nshobora gutora aho Tito yajyaga nari mfite akamoto nkamukurikira ibyo yigisha nibyo yigishaga n'ahandi na timu nkabakurikira ibyo bivuye dutora constitution numva twari tuyari mu kwa gatanu niba nibuka neza cyangwa mu kwa gatatu muri aya mezi hakurikira gutora perezida
perezida avuga ati siroga yari imwe hari ku gifunsi icyakabiri tugavuga ngo imvugo niyo ngiro ni ukuvuga twavuga abanyarwanda muduhe mandate wenda n'ikintu abantu batajya bamenya ngo manda ntabwo ari imyaka gusa uyu hari umuntu mandate yo kukuyobora ni ukuvuga ngo duhaye nyakubahwa perezida wa repubulika yo kuduhagararira kutuyobora kuturinda kudukorera kuduteza imbere kutwubaka kutugirira ibintu byose tuba tumukoreje umutwaro wacu umutwaro wacu wose nyuma y'imyaka twamuhayemo iyo manda wicyakora ashyiraho abamufasha izo nshingano ni nayo mpamvu abashyiraho babyica akanabirukana atatubajije kuko ni ububasha tuba twaramuhaye noneho yarangiza uwo mutwaro igihe cyagera tukamuha tukamukorera evaluation nyuma ya 2023 ingiro imvugo ariyo ngiro noneho tugeze 2010 ingiro yabaye iki imvugo ntabwo noneho twari tukivuga ngo muduhe manda tubakorere ntabwo twavuga ngo ibyo twakoze biratuvugira noneho turaryoherwa kugira ubwo 2010 kugera 2017 twabonye yuko ducitse turongera turahabwa kandi tukimushaka kuko n'ubundi aka kanya tumushaka 2024 icyo nzakora ni kimwe gusa nzashyiramo karibira mu modoka yanjye aho agiye hose mujya inyuma icyo avuze mukomere amashyi kuko nicyo nshoboye muzengurukane w'igihugu nindangize kukizenguruka numve nishimye kubera 2014 ivuyemo akora ibitangaza tukabona ibintu arimo gukora ni ibintu incroyable niko abazungu babivuga tukabona ari ibintu bitashoboka nibwo 2015 abantu batangiye kuvuga ati na uyu muntu ntabwo tumwemera ko duciye batangiye kubibona ndi mu bantu ba mbere twicaye muri kisiti inama ya mbere twayikoreye muri kisiti n'abantu babimenye turavuga tuti uyu muntu ntabwo ashobora kuducika ngo tubyemere dutangiza kampeni turavuga niwe wenyine dushaka iyo constitution nitwe twayitoye abanyarwanda ni niyo mpamvu tugomba kuyireviza turatangira nk'uko twicaye muri iki cyumba twicaye turi abantu batarenga 20 mu cyumba cyo muri kise twari twatiye turavuga tuti uyu muntu ntashobora kuducika ngo tumukundire dutangira kampeni yo kuvuga ngo ikintu cyanshimishije 2015 abaturage mu karere ka Nyarugenge baranturanye bari njye ujyana ya masinyatira musa ndayatanga ndavuga ni nyakubahwa perezidante w'inteko ari we nitwe twamutoye ari mwe badepite ni mwe twabatoye tubazaniye ubutumwa bwacu tubasabye rwose nimudutumikire nawe aho yajyaga hose ntabwo yavaga tutavuze ni wowe tubabariye 2014 abanyarwanda bara 2015 constitution turayirenuvela turayamanda turayihindura turayongera manda ye tuyigira tuyihindura kuko ibyo twebwe abanyarwanda twumvaga bitunogeye ariko umuntu wamugaye icyo umwunganye rero nta kindi reka nkwibwira akabanga buriya umuntu abantu bajya bambaza ngo uko uteye ngo ubikurane ahantu hano nzakurikira speeches za perezida speech za perezida Kagame ndayikurikira icyo nkurikizaho gusa ni uko speech avuze ni mission kuri njyewe ihita iba misiyo kuri njyewe ni ukuvuga ngo niba avuze turwanye ruswa turwanye ikibi kibi mu cyane nk'uko byanditse kuri ku mahame yacu ya RPF ingingo ya 5 ivuga irwanya ruswa n'akarengane n'ibimenyane n'ibiki byose ariko iyo abivuze we icyo gihe muri rya misheni yawe iyo abuze ati abanyarwanda nimukore ntabwo uzaza kubakorera icyo gihe cyo kubyanga ejo bundi yaduhaye indi misheni atubwiye ati ati ubu ntabwo twatsinze urugamba twatsinze za bataye ariko urugamba tuzarutsinda ari uko tugeze kuri objectif aho twifuza ko umunyarwanda azaba afite stability aho igihugu tuzaba turimo gutera imbere ubwo nahise numva yuko stability na prosperity ubu ngiye kwihaza no kwiteza imbere kuko nyakubahwa chairman perezida wanjye my president abantu bajye banabyumva neza iyo mvuze ngo my president
kumwikubira ariko n'abanyarwanda ariko utabishaka ariko azi ko njye namaze kumwikubira yamaze kumpa mission ejo ndatubwira ati niba bavuga ubusa babasha kuvuga twe tuvuga ukuri kuki tugira isoni tugira ikimwaro iyo ni mission nayo ituma ndaka kandi kuri TV yawe ntabwo ngomba kugira ikimwaro cyo kuvuga urwo ruhererekane iwacu mu mayaga ubu hari hopitali ya mbere mu majyepfo yubatswe ejo bundi nyireba hari uruganda rw'imyumbati hari amafaranga arirojoba za banki za beka zagezeyo njye nahabaye nyobora banki populaire inasubiyeyo beka zihari banki zihari nuko ntabwo beka ajya gufungura ishami ntabwo izindi banki zajya gufungurayo atari uko hari agafaranga ni ukuvuga ngo abantu barimo kwiteza imbere abandi babwijagura kuri social media babiba urwango babiba amacakubi babiba ikibi It's impossible. Rwanda has changed for good and forever. Rwanda rwahindutse mu byiza kandi igihe cyose. Aba bantu rero birwa bari muri aya naye. Aho icyuma zinyesi. Sada bampera ubutumwa noneho dufata ikindi kicuro cyo kwinjira muri content yabo. Ubutumwa reka mbivuge. Rwose we don't care abantu bariyubatse bavuye habi hashoboka ubaho bageze ntabwo twananirwa n'abantu birwa babwijagurira ku maradiyo n'amategekoma ku bitangaza ese ndabyita ibitangazamakuru egare n'igihe umuntu ajya gukoresha n'ijambo agasanga hari abantu yabakomerekeje nk'umunyamakuru w'umwuga niyumva nabuze ngo abo bantu ni abanyamakuru biramubabaza niyo mpamvu navuga ngo bantu mushaka kuzana amacakubiri bivuze ndeba hari ibyo mushaka kubiba mwafashe imyaka 30 yo kubibiba ariko ntibyabahinduye mwashatse kurimbura abantu ubwoko bw'abantu ngo bubeho ku isi ariko ntibyakunze icyababujije n'icyabibujije icyo gihe ntaho cyagiye ahubwo ubu kirakomeye kurenza uko babitekereza u Rwanda rurakomeye mu nzego zose ruratera ntiruterwa rurubakitse kuva ku isibo no mpereye kuva mu muryango aho twicaye abana baranezerewe ntabwo tukibona abantu imisatsi yacuramye twabonye iki gihugu abantu bacuramye imisatsi barwaye bwaki udutama tubyimbye utuguru tubyimbye ubu nta munyarwanda ukibona umeze gutyo ntabwo wadusubiza aho hantu ngo tubyemere wowe cyuma wowe anyesi wowe ingabire wowe ntabwo ntinya kubavuga wowe ntaganda wowe twagira mu ngo wowe n'abandi bose na bakayumba n'abandi ntabwo u Rwanda ruzahindurwa na social media mwatsindiye ku rugamba rw'amasasu ntabwo mwatsinda ku rugamba rwa social media murashuka abantu ngo bakinjira kinigi ngo babasize imiti ngo nibatere u Rwanda n'imihoro uretse kubafata ubu bari mu nkiko icyo baza gukora maze no kurambirwa ngo ni ugusaba imbabazi kiriya kintu cyo guhora cyangwa ngo bararwaye ngo twararwaye ngo twageze gute ariko umuntu w'umugabo w'imyaka 40 bamushuka batashukwa nanjye ayo macho yo gushaka kutubeshya njyewe I'm sorry for my government ariko reka mvuge ngo nk'umunyarwanda ndumva amaze kubirambirwa hano baradushutse urebye Nyabimata wisha abantu nabo baradushutse bagushutse gute umuntu w'umugabo w'imyaka abantu turimo kwiteza imbere turimo gupiganirwa amasoko twahawe access ku mafaranga twahawe access ku masoko twahawe access ku gihugu undi wowe agiye kwiha access mu mashyamba ngo yice abantu ntarangiza ngo baramushutse so sorry ntabwo iyo shukana njye simbyemera ahubwo igihe cyari kigeze cy'uko abantu babazwa ibyo baba bakoze tukaba accountable ibintu byo guha tubeshyanya bya kinyarwanda tukabishyira ku ruhande ubutumwa rero uwabatsinze ntaho yagiye ingufu zikubye nyinshi abanyarwanda bamuri inyuma tumuri imbere aturi imbere tumuri inyuma turamushyigikiye kandi rwose ibyo mwishuka yuko ari byo muzahindura ntabwo wahindura ibyiza uzana ibibi tuzahindura ikibi twubaka icyiza tuzatanga urukundo aho mwaduhaye urwango
tuzatanga ineza aho mwaduhaye inabi ariko ntabwo muzadusubiza kuri iyo nabi ntabwo muzadusubiza muri aya macapo ntabwo muzadusubiza mu kwangiza u Rwanda niyo byaba ngombwa twabyitangira ariko ntibyakora.